kaje makugitara nkumva kose yo imana igira neza kwacu no kuva mu bwiza bya mu bundi yo nuko ni gare nta kibazo gare nta kibazo turi kumwe rero naba niritsinda ry'abagize uruhare mu migendekere y'iki gikorwa amen amen namwe ndabashimye bana b'Imana ndabashimye uwiteka aho umugisha kuva kurwara kugeza ku musatsi aha nkumva ntagomba kubyerera ahubwo ngomba kwitabaza abandi yego nkaba improvise twihuse kugira ngo nshimire pastor tutaziranye neza Francois Xavier niri torero ryitwa ngo Solution Church International International Solution Church aha kubisubira mu rabyara cyari makana ariko International ndarishimye ndabashimiye n'abayobozi babo babyumve Imana ibaho umugisha kuko Imana ntakitagize habwo ko waranyuze mu bikomeye bivuga mu buzima burarangiye ahubwo nizera neza ko iyakunyuje mu bikomeye kugira ngo uyu munsi azagira abashima Imana ku bwawe yego numva rero nenda ntabanje kujya kubitindamo cyane nabwo ngo uyu munsi ni umunsi wo gushima Imana ko mukecuri icaye heza rwose nawe urabona ko arakeye bitakanyamuneza cyane Imana ko umugisha musangire arashimira n'ababyeyi bari hano ndetse n'ubungana n'abana batoye bw'ibitangaza Yesu Kristo akoze kandi mwababyeyi mwe mujye mwibuka imbabare n'indushyi njye ubwanjye ntacyo nari kumarira mama uko mundeba uko kakanya wishimayishime wabara ababare iryo jambo mbabwira ariko mbere na mbere Imana yo yishimira ko twese twakwishima kimwe ntawe ishaka kubabaza bibaye kuri mama ejo bizaba ku wundi kubera ko ninyagora ku ngoma ahora ku ntebe y'imbabazi noneho rero ikintu gitumye mbasaba ijambo yes reka nizere ko mumeze neza muguwe neza cyane muri amahoro natwe nuko turakomeye turashima nyagasani ni Baraka TV kuri screen zacu muri kubona ko turi guhaha tugiye gusura umubyeyi ni umubyeyi twakoranya ikiganiro ahashize atubwira ko abayeho mu buzima butari bwiza afasha cyangwa se asaba ubufasha ngira ngo ntago rero byaje kuba bigenda nabi kuko nubu nitwaranga ku bwa Solution Church International ni itorero riri international yowe n'umushumba witwa Tugirimana Francois Xavier ngira ngo aba muri Amerika ariko afite abo bakorana hano mu Rwanda ngira ngo ku mashusho muri kubibona twaje rero turi hano mu karere ka Rusizi niho uwo mubyeyi aba ngira ngo muri kubona ku mashusho ko tumusuye ubwashize naravuze ngo ntitube twenyine nawe dukurikiye ufite uko wamusura nta kibazo rwose uhawe ikaribu nikaze n'inzu bamwubakiye twayitasiye ngira ngo abona ko ni inzu yuzuye ifite ibikoni ifite toilette ndetse na dushe yewe yadusabye byinshi atubwiye ati telefone na radio uno munsi biraza kuba birimo kugira ngo igikorwa kize kuba kirangira neza cyane reka mbahe ikaze mwese muze kuba mudukurikiye no kuri ubuzima ngo ni gatebe gatoki niyo mpamvu nubona mugenzi wagumije ageranywe n'ubuzima kumufasha no kuri ni byiza cyane reka dukomeza turebe ukuntu biza kuba bimeze urabona none naho cyane mugire amahoro nuko amakuru y'imisi ni meza ndabibona ni meza rwose pe kuri ni meza watamuye inzobe yo itoto riratemba nuko ubu ndi guhitangiriranya n'igihe duhe twaje hano bwa mbere ibintu bimeze nabi nari muzima bugoye yo nari mfite cyagihe none imana Imana ishimwe ihimbazwe izina ryayo rihabwe icyubahiro amen igihe kigeze irabikora Imana ikora ibikomeye Imana ikora ibitangaza ndayishima kuzageza iherezo ni ukuri ubu ni ubwa gatatu tuje hano kureba rwose mwaraje numva ndizihiwe ubwa kabiri muje
murapima moranyi bakira kumpa amatora kumpa igitanda kumpa inzu itava itava cyagihe byari bimeze nabi nuko byari bimeze nabi none ngo ndanezerwe rwose bose ndabashima rwose muzanshimira n'uyu muntu wabinkoreye gutya kanangwa imana bahemisha duhana umugisha inzira imwe sima rwose ndabona isuku harererana harimo sima harimo turanga twiza no kuri no kuri eh ngaramo ngasinzira nkaje makugitara nkumva kose yo imana igende neza no kuva mu bwiza bya mu bundi yo no kuri ni gare nta kibazo gare nta kibazo turi kumwe rero naba niritsinda ry'abagize uruhare mu migendekere y'iki gikorwa amena no kuri namwe ndabashimye bana b'Imana ndabashimye uwiteka umugisha kuva kurwara kugeza ku musatsi nokuri aha ndabyibuka bwa mbere mbere yuko nza kugusura ntabwo twari tuziranye aha hari umugabo ndagira ngo yicare hano tuganire ho gatoya yo kamyo kaje wewe yitwa Nambajimana Afonse ndamubaje ariko ndayambaje ni Nambajimana n'ubundi byose bikimwe ni Imana muraho muramahoro turashimira Imana ugira gutyo uramamagara uti uzaze tujye gusura uyu mukecuru bwa mbere arakwinginze wanga kugaragara kuri kamera ndagushimiye ko uyu munsi tukubonye urakoze cyane igitekerezo wakigize ute ko ngira ngo abababaye bo babari benshi cyane mbo nibyo byuvuze ni ko kuri bo ndo umuntu umwe mu bantu bakunda gukurikirana social media Actions TV ni TV yanjye niko navuga y'umwihariko ndagushimiye none nkaba nzi n'uyu mukecuru akaba ari inshuti yanjye by'umwihariko ari inshuti yanjye amagara musura umunsi ku munsi umunsi ku munsi kandi akaba ari n'ibikorwa byanjye sinayo gusa ko mfite ibikorwa byinshi nagiye nkora bitandukanye ariko mu mikoro make yapfite nkumva ntagomba kubyerena ahubwo ngomba kwitabaza abandi nk'aba provise twihuse kugira ngo nshimire pasta tutaziranye neza François Xavier niri torero ryitwa ngo Solution Church International International Solution Church aha kubisubira muri byara cyarimo kandi ariko International ndarishimye ndabashimiye n'abayobozi babo babyumve Imana ibahe umugisha yego kuko nk'ibi ngibi ibi bintu rwose tureba gutya ni emotionnelle ni ibintu ushaka kureba rwose ukareba amarira akagukubita ukarira ndabyibuka tuzana bwa mbere ko byari rwose umuntu uzi ukuntu hano hantu hari hameze ukuntu inzu yari imeze ukuntu umukecuru yari ameze navuga gusa icyo nabifuriza ni imigisha y'Imana gusa aho bakuye ntihazabura ibindi hazahoreho ibindi bisimburana bisimburana icyo nabasabira murakoze cyane murakoze pasta Betty yegere imbere nawe tuganire tubaha ikaze mushumba si ubwa mbere si ubwa kabiri ngira ngo ni ubwa kenshi bakubona kuri kamera za Actions TV ndetse na Baraka TV iki gikorwa mu kuva mu ntangiriro zacyo uyu munsi tuje kugisoza niki mwumva kibari ku mutima mwavuga mukurikije imbaraga byatwaye yego cyambere no gushima Imana ko nyuma yuko igahunda ihingira kuri Action TV habayeho kugira ngo tujye umwanya wo gusenga dusenga ariko tunashakisha ubushobozi ariyo mafaranga yego twa bisa kose ntabwo uyu mubyeyi akwiriye guheranwa n'agahinda ngo akomeze kuba ahantu habi cyane ko ukurikije n'iminsi turimo ntiyakagombye kuba ari kwigunga yego habaho kubitekerezaho cyane tubyereka Imana itanga rero ibi byose muri kubona ubundi ngo habonetse amafaranga kugira ngo tubibone amaze kuboneka rero ubwo twafashe gahunda yo kuvuga ngo reka tuze nako tuhagere neza habeho gahunda yo kugira ngo
tumwereke ko ibikorwa nubwo twabikoze tukimufite ku mutima kandi ko Imana igukunda nta kibona kimwe gitunguye Imana. Imana yari ibizi ko uyu munsi aya masaha uzaba wicaye mu nzu nziza gutya, uzaba wicaranye n'abantu bangana gutya, mbese iyi ni gahunda yo gushima Imana. Kuko Imana nta kitagize, ntabwo kuba waranyuze mu bikomeye bivuga ngo ubuzima burarangiye, ahubwo nizera neza ko iyakunyuje mu bikomeye kugira ngo uyu munsi azagire abashima Imana ku bwawe. Yego, numva rero nenda ntabanje kujya kubitindamo cyane, navuga ngo uyu munsi ni umunsi wo gushima Imana ko mukecuru yicaye heza rwose. Nawe urabona ko arakeye, afite akanyamuneza cyane. Imana iguhe umugisha, musangire. Pastor, wenda umuntu yakwibaza abantu bababaye ni benshi nk'uko Valentin yabivuze mu kandi kandi dutangira, ni iki mwashingiyeho mu nkuru y'uno mubyeyi mukavuga ngo akwiye gufashwa? Ya rero twebwe tugendera mu bintu mu by'Imana, dushingiye ku by'Imana. Buri muntu afite umunsi we, muri imbyino yavuze neza avuga ngo ibyo Yesu ni ku murongo, buriya ni warugezweho, igihe cye ni iki ngiki, nta kidasanzwe kindi uretse kureba ubuzima arimo ukagira emosiyo ukabika kujya ku mutima, batangira gushakisha nabigenza nakora iki. Igihe cye ni iki ngiki, kuko se wa mbere sinawe wa nyuma. Yego, ijambo ritokwa dukurikiye mbere ko tukurekura, ndetse none umubyeyi mwamubwira ijambo rero navuga cyane ni ukuvuga ngo umugambi w'Imana ku muntu w'umugari. Ntabwo umuntu akwiriye kwibaza waheranwe n'agahinda, naba ari kutwumva n'abazakurikira iyi nkuru umenye ngo nta mpamvu yo kwiganyira, kuko niba ukiri muzima ugihumeka hari amahirwe y'ejo heza. Ahubwo gukomeza wizere yagushyize kuri iyi si kuko igufiteho umugambi mwiza. Iyi mpamvu gihumeka ni uko ejo hahari kandi hari umugambi mwiza Imana itarayasohoza kuri wowe. Rero nta mpamvu yo kwiganyira cyangwa kwitotomba kubw'ubuzima urimo, ahubwo wakomeza guhanga amaso iyakuremye. Ikindi, nubona umuntu umeze nabi ubabaye nk'uko uyu mukecuru yari ameze, ntabwo bikwiriye kugira ngo uvuge ngo ntabwo mfite bya mirenge byo kumufasha, kuko ntabwo ufasha afasha kubera ko afite byinshi. Oya, ahubwo afasha kubera ko afite umutima ufasha, umutima w'impuhwe, umutima w'imbabazi. None iyo ugize wa mutima w'imbabazi n'impuhwe uravuga ati muri duke mfite, reka basi nkoreshe nkore iki ngiki. Ushobora kumugurira isabune, ushobora kumugurira iki, mbese bitewe nuko umutima wawe uri kugeraho. Ushobora no kumukorera ubuvugizi, mpita nshimira uyu mupapa, Imana iguhe umugisha cyane. Ntabwo ari buri muntu ugira umubwe ni umutima, ariko kuwubona byonyine ni imbaraga z'Imana. Nkiri aho ngaho rero mvuge ngo turi hano nka timu twohererwe n'umupasiteri Revera Tugirimana Xavier, ari mu gihugu cya Amerika, yagize umutwaro w'uyu mubyeyi. Habaho kuvuga ati uriya mubyeyi ntakuriye kubaho nabi, niho kutangira bajya muri prosesi yo kushaka icyangombwa cyo kugira ngo bamusanire ino nzu. Ari naho dushimira ubuyobozi bwa hano kuko bwaduhaye icyangombwa bitagoranye. Imana ibahe umugisha kandi bazakomeze gutanga serivisi nziza nk'uko bakomeza kuyiha Abanyarwanda. Rero icyo nacyo ntabwo twareka kugishimira, tunashimira umushumba wacu Savie kuko ntako atagize. Mu bwitange bwe yakoze icyo ashoboye, igisigaye nahawe nahanjye kugira ngo nawe ugira icyo ukora, ejo nawe uzasarura umugisha wawe. Murakoze cyane Pastor. Ariko utarava, reka dushimire na Actions TV. Yego, Actions TV nawe turabashimira. Yego, Imana ibahe umugisha kandi ikomeze kubagura muri byose, kuko ibi bitageze kuri Actions TV ntabwo twanabimenye. Muzajye mugera n'ahandi, babaye baracyahari kandi ni mwe mu batabarizi. Yego, yego, murakoze cyane. Ngwino rwose tubwire Rosine, uraho kandi urakomeye, gira amahoro, sangire twese. Duherukana ari wowe uri guhomeye inzu, ukihagera niki cyagutunguye ukurikije uko wahasize cya gihe? Natunguwe pe, nta reme navuga, hari hafite hari imbariro ubona isari inzu imeze ukuntu bitaragira isura.
ariko ubu ufite isura ninzi sakaye ufite ibyumba usuye mucecuru wabona hurara dore n'amashanyarazi n'umuriro urimo aha turagira ngo ugire icyo ubwira mucecuru wenda niba hari ubundi butumwa buhari mu teguri ariko ubushize mukecuru yaravuze ati wamukaradi aha wifuze nabe nange kumbaza mu bintu yasabye hano nimba ntacyaburamo niki he telefone no Ubundi ugende rwose umere neza n'amasahani dore n'amasahani n'amasahani yo gutekamo ikibazo rero kizakurikiraho uraje ubi inkumi imaze zo kukurambagiza abasore bakunda Mana y'urukundo y'imbere zawe njye kugushima nguhimbaza ngushimira abagaragu bawe n'abajakazi bawe bageze muri ingando mana wabarinze ubarinda maza ubuze barinda n'amagenda n'amagenda ubagenda imbere bakugenda inyuma intambwe ya mbere ni yawe ya kabiri ni amarika ya gatatu ni yabo amazi nibagira ku ngando bahimbaza izina ryawe nyagasani mana yanjye nje imbere zawe nje kugushima n'ubundi mukiza mwiza ubagajije hano ndakwiye ndashitse mukiza mwiza kubwo imbabazi zawe kubwo urukundo rwawe kubwo impuhwe zawe rugira byose soko nziza amahoro nkwikubise imbere rwose nkwereka ibyange byose nkwikubise imbere nkwereka abanjye mana igira neza turinde imyambi y'umubi ufunga amarembo y'ikuzimu utwambika imyambaro y'urugamba amazi z'intwazi n'imeti kugenda inyuma gitare gikomeye mana tuje imbere zawe ko turi ni wowe
guzaba n'uzaza guhindira byanze guhinduka na nyimazero akora mu ngeri mwiza ubu dufite inyota n'inzara bya kugukiranukira turifuza gutera intambwe tugusanga ni wenga bidukingira iteka makuba n'ibyago ibitwiruka byirukeho ibidukurikiye kuri iki dukinzira bidacika utubane ku cyabo tuze mu kuba ngoma byawe nyagasani mana yanjye byose ndagusubira imbere ibyo ubona bidukwe bya guhesha icyubahiro kadihesha umugisha uduhana bera bose mu zina rya Yesu urakoze amen Bega mbega mwisengesho nokuri nokuri ndakabaroga mahoro hanyuma rero reka tubigeze mu nzu tugeze mu nzu iki giseke twaje duteruye hanyuma tukureke aba baturanye mubanze rwose basusurutse amashyiga dore n'amasaha ageze kure hanyuma mwumve niba amenye yiriwe mu kanwa turagushimiye ukuntu watwakiriye hari ubundi butumwa twafite message ino igira imbere nti turi kumugora iyo tumusanga ariko ntacyo rero ubundi butumwa kare dufite umushumba yadutumye ari we Reverend Tugimana Savien yadutumye ngo tubabwire ngo uko bisa kose muri kumwe mu masengesho nubwo ari kure warakomeza kubasengera ikindi yifite 94 ku inshuro ya 29 ati ntimugaheranwe n'agahinda ubwo mukomeze mwizere yaturemye kuko dufiteho umugambi mwiza murakoze murakoze yego turabaye duhaye mu kwibuka genocide abatutsi baje genocide y'icyenda na kane muri mata pastor yifatanyije n'abanyarwanda bose kuri inshuro avuga ngo mukomere kandi mukomeze mwibuke mwiyubaka icy'ingenzi ni ukomeza gusenga Imana no kuyishima abagihomeka kwiragiza Imana cyane kandi tugerera ikirenge mu cy'abatubangirije mu kugira neza no kwita ku mfubyi n'abapfakazi basijwe na genocide murakoze n'abashiki banjye ndetse n'abakuru b'icyaha barumuna banjye barimo hano bakoze igikorwa kimeze nk'iki baje gusananira mama ngiye bwanye narabuze imbaraga zo kuba nagiye icyo nigira imbere ya mama yarambyaye kandi tuvugana byishimo birahenda Kristo akozwe ubu njye nitwa Murenge Pacifique mbabwiye ibyanjye n'ukuntu mukuru wanjye yaje ahangaha mbagambo navuze mwasiga mu gatangara mama ukuri ku ijambo reka mvugisha ukuri kubera ko Imana ni Imana niyo yabazanye ahangaha esanse mwatwitse si kubw'ubuntu bwanjye si kubw'ubuntu bw'umwana w'umuntu sibyo ariko mbere na mbere 100% ndashimira Imana yo mu ijuru cya kabiri ngashimira umugabo umwe nabaye nkubwiye nabi cyaha ni kibi kandi umutima utagira gute ticuza ntabwo usaba n'imbabazi uyu mubyeyi nabaye nkuvuze nabi kuko narageze ngo kubera ko umuntu njyewe ukuntu njya ndeba filime navuze ngo mama se bagiye kumucuza ngo ukabyara kuri desiziyo ya mbere mani mbabare namwe mbabare abantu mwarimo kumubasaba imbabazi ariko kano kanya rero ijambo nyamukuru ndashimira Imana ashimira n'ababyeyi bari hano ndetse n'ubungana n'abana batoye rw'ibitangaza Yesu Kristo akoze kandi mwababyeyi mujye mwibuka imbabare n'indushyi njyewe ubwanjye ntacyo nari kumarira mama uko mundeba uko kakanya uwishima yishime ubabare ababare njye jambo mbabwira ariko mbere na mbere Imana yo yishimira ko twese twakwishima kimwe ntawe ishaka kubabaza bibaye kuri mama ejo bizaba ku wundi kubera ko ninyagora ku ngoma ahora ku ntebe y'imbabazi noneho rero ikintu gitumye mbasaba ijambo yaka kanya nitwa Murenge Pacifique
mama aha iyi ntera hagaze mu kano kanyaka wama uriya mubyeyi uri hejuru y'amajuru yarangiza kamereza wabo ndi wabatumye sinzi niba nabaruma niba nabasoma sizi kintu nabakorera ngewe mu buzima bwanjye bwo kubaho biri bitangaza birenze igitangaza tende nukuri ndishimye kandi anyuzwe mugena n'umutima ukunda mujye mumenya indushye n'imbabare mujye mubapfa akazi n'ababana ababyeyi babo uhora gusa ikintu kitumye mbahagarika ni ugushima nayo ni imyato nayo ni ingiro ntacyo nabona nabaha ariko njye ndashimye kuba mama ejo nanataha kuko twaremewe kuza nanataha azatahira heza kuko mumusize aheza si icyo mwifurije ageze aharyoshye mama niwe nsigaranye ariko icyama nkwe aba ari ngeze izigendera mbere byihuse ariko mama mama yaranyonyeje nuko ari ubukene nanjye mba narabikoze ariko ntacyo nishoboreye nta nicyo nimajije ndabashimiye ababyeyi beza ndetse n'abaje kureba icyabereye aha hantu impundu zivuge munsi no mu ijuru ishimwe ry'imana yaba icyubahiro bavandimwe baturage mwaje mugana kwa Thomas nzagiye bwami kwa Nyiramutima Konsole ari buhagarariwe n'uwamurengeye Pacifique nubwo adafite icyo yimariye ariko ntabwo wataka mumbure kugutabara nubwo mvuga ngo ntacyo mfite nkumariye sibyo ariko ikibi nuko nakubwira nabi gusa tujye tubana kivandimwe umutima w'urukundo nk'uyu nguyu ni ibangaye bawufite uwo musaza mwavuze pasiteri muzagire mumushimire mumubwire ngo ajye amenya indushyi kuko Imana yabimutoje namwe mwantu mwamwe ziwe mujye mugenda mutunganye ibidatunganyije ndabashimiye izina ry'Imana uhoraho rihabwa icyubahiro amen amen ngiye nsengera mu idini rya gatoreke ahubwo reka nkore icyo bita kuvuga ngo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina abadayimoni bose bahunge n'abifuza imigambi sekibi bavumwe mu izina ry'Umwami Yesu Kristo batuhambe ku musaraba bigoriko. Amen.